igihe biriya byose byabaga hariho n'abantu batatekerezaga ko bazongera kongera kubona umucyo nk'uyu tureba, abo batatekerezaga ko bazongera kubona abantu bagahura mu nzira bakagenda cyangwa bakongera bagasangira, kuko abatutsi bakorewe jenoside barababajwe ku buryo byageze naho n'abarokotse bumvaga ko no mu mitima yabo batazongera kubona ibyishimo. Ariko umwana n'umugore akiri mutoya ndibaza ko azakura azi ikibi n'icyiza, kandi ndahamya ko umwana numubwira ibyabaye mu Rwanda, ukamubwira ko habaye jenoside, ukamubwira ko habayeho guhemukirwa ku ruhande rumwe no ku rundi, azakura azi ngo iki kintu ntabwo cyari cyiza. Ko hari nk'imyaka umwana ashobora kugeramo wenda nko kuva ku myaka nk'itanu kugera nko ku myaka 10. Gitekereza ko uri umubyeyi nawe ufite umutima, ufite ubumuntu, ushobora gutangira kumutoza ukamubwira amateka. Then nkanjye nagize imyaka 15 nzi ko jenoside yabaye mu Rwanda, nsobanukirwa neza ko hari abantu bahuye n'ibikomere kandi n'ubu ngubu ingaruka zikaba zikibageraho. Urwo rwango rwabibwe n'abantu wenda batari baturutse no mu Rwanda, rubibwa n'abantu baturutse hanze, ari nabo wenda baba bagifite yongenga bitekerezo. Ariko aka kanya nk'urubyiruko twebwe nitwe tugomba guharanira igihugu cyacu, tukagifata mu maboko yacu nk'uko cyari cyahoze, tukakigumana dufatanyije n'ubuyobozi bwiza rero dufite aka kanya, cyangwa se n'ibihe biri imbere tuzaba tukibufite. Turanabyifuza ko twabugumana kuko hari aho bwadukoye no bwatugejeje. Nabagira inama ahubwo yo gutaha bakaza mu Rwanda rwabo rwababyaye, bagafatanya natwe, kuko aka kanya dufite u Rwanda n'amahanga yifuza. Bizi ko nawe hari abantu benshi bagiye bava mu mahanga bumvaga ko ibyaha bakoze atari nabo kubabarirwa, ariko aka kanya bari gufatanya n'abanyarwanda, barababariwe. Ndibaza ko nta muntu utareba amakuru, abenshi bareba amakuru murabibona. Hari abagiye bakuriye jenoside, bagiye banafatirwa mu mahanga, ariko bagezwa mu gihugu cyabo bakababarirwa, bakongera bakiyubaka bakaba abanyarwanda. Ndumva nawe uri mu mahanga, wenda n'uwatwumva ari mu mahanga, cyo twamushishikariza ni ukuza mu Rwanda rwe rurimo amahoro. Reka nongere nkusuhuze ndetse kandi nkwifurize kugira ibihe byiza, ndetse kandi nkwifurize kugira amahoro y'Imana. Reka nizere ko ibyo murimo byose bikomeje kugenda neza cyane, ndetse kandi nawe utameze neza reka nkubwire ngo ukomeze wihangane. Nganisha kuri bino bihe turimo by'abacu bazize jenoside mu mwaka w'1994, tugenda tuganira n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye, harimo urubyiruko, harimo abasaza, harimo abakecuru n'abandi benshi cyane muri rusange. Rero tugenda tuganira n'abantu bari mu ngeri zigiye zitandukanye. Murabona hano turi kumwe n'umujene w'urubyiruko wifuza gutera imbere, ndetse kandi wifuza ko kino gihugu cyacu cy'u Rwanda cyagera ku hagiye hatandukanye. Reka tukubakire. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Twishimire Felicien. Mu rugo ni mu ntara y'Amajyepfo, akarere ka Nyaruguru, umurenge wa Nyagisozi. Uko byagenda kose ntabwo wigeze ubona jenoside yakorewe Abatutsi, ushobora kuba waravutse hashize imyaka 4 uvutse. Yes, ni imyaka 4 yari ishize. Navutse mu mwaka w'1998. Yes. Urumva rero hari byinshi utabonye kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Hari byinshi rero bigiye bitandukanye tugenda tubona, nk'urugero tugenda tubona abenshi cyane bagiye batandukanye nk'urubyiruko ko bino bintu bya jenoside yakorewe Abatutsi hari abenshi baba batabyitayeho. Barahari benshi cyane batabyitaho, ariko hanze bitewe nuko nimara kumenya ubwenge, nakuze ababyeyi banjye bambwira ko jenoside yabaye mu Rwanda yakorewe Abatutsi. Uko nabyakirije byarandenze nk'urubyiruko, numva ko nzakura mparanira gufata mu mugongo abahuye n'ibyo bikomere, nahura nawe nkamuganiriza, tugahuza ibitekerezo, kandi nkaranira ko naba umwe nawe tukubaka u Rwanda twifuza.
hari nk'urubyiruko rumwe na rumwe usanga bagifite urwango mu mitima yabo, cyangwa se usanga bapfobya genocide bakumva ko ari ibintu bitabareba, bakumva ko ari ibintu bo bumva batahereza agaciro. Ese weho hari aho by'ibyumva? Ndabyumva, ariko niyo mbyumvise ngerageza kugira inama uwo muntu ufite ibyo bitekerezo, ariko biba byiza iyo umubaye hafi nawe ukamuganiriza inshuro nyinshi zishoboka kugira ngo abashe guhinduka, kandi tugenda tubona ko bakomeza guhinduka umunsi ku munsi. Nkawe nk'urubyiruko hari nk'urundi rubyiruko ruba rutabyumva, ruba rwumva ngo genocide ngo ntiyabaye. Ese urwo rubyiruko ni nk'iyihe nama wumva weho wabagira, cyangwa se ni nk'irihe somo weho wabahereza? Isomo nabahereza ni ukubanza kumva ko bagomba guhinduka mu mitima yabo, kuko nk'ubu ngubu twubatse u Rwanda twifuza, iterambere, tugira ubuyobozi bwiza. Urebye aho turi ubu ngubu hari aho u Rwanda rwavuye n'aho rumaze kugera. Sinibaza ko rero uwaba agifite iyo ngengabitekerezo mu mutima we, ntekereza ko turebye ahazaza dufite n'aho tumaze kwigeza, ntekereza ko n'ubundi ugifite ibyo bitekerezo mu mutima wawe, icyo nagufasha cyangwa nkakwifuriza ni uguhinduka, ugahinduka ukumva ko ibyabaye mu Rwanda ntabwo twifuza ko bizongera ukundi. Hari ababyeyi bamwe na bamwe bagenda bashishikariza abana babo bakababwira ngo mwana wanjye genocide ntabwo yigeze iba, cyangwa se ukumva bagifite ingengabitekerezo ukabibwira abana babo. Bamwe na bamwe hari abana babyumva rimwe na rimwe, ukumva nko mu mihanda bagaragara ko bagifite ya ngengabitekerezo ya genocide. Ese abo bana, ese ni nk'irihe somo wabaha, cyangwa se ni nk'iyihe nama wagira urwo rubyiruko rucyumva ko rwagendera ku myumvire y'ababyeyi babo? Ndatekereza ko hari nk'imyaka umwana ashobora kugeramo, wenda nko kuva ku myaka nk'itanu kugera nko ku myaka 10. Ndatekereza ko uri umubyeyi nawe ufite umutima, ufite ubumuntu, ushobora gutangira kumutoza, ukamubwira amateka, ariko ukamubwira amateka yabaye mu Rwanda, unamugira inama y'uko yakwitwara kuri rubyiruko bagenzi be. Nkanjye nagize imyaka 15 nzi ko genocide yabaye mu Rwanda, nsobanukirwa neza ko hari abantu bahuye n'ibikomere kandi n'ubu ngubu ingaruka zikaba zikibageraho. Rero nk'umubyeyi nawe ufata umwana akamwinjizamo ibyo bitekerezo, urumva nyine haba hakiri ikibazo. Ababyeyi rero nabo ushobora no kumubona nawe uri urubyiruko, ukaba wamwegera ukamubwira ati umwana wawe, ukamubwira ati ugomba kumuduha tugahurira n'aha tukaganira nk'urubyiruko. Nawe agakura azi ko iyo genocide yabaye mu Rwanda, kandi agakura anarwanya ikibi n'igisa nayo. Nibyo koko, hari urubyiruko akenshi na kenshi nkatwe nk'urubyiruko tutabonye genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi 1994. Turi bamwe mu bantu bakunze kuba bari kuri internet, bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane. Akenshi na kenshi usanga hariho amakuru agiye atandukanye avuga akenshi na kenshi ku bantu baba barakoze genocide baba bari hanze y'igihugu. Usanga bagenda bafata amagambo mabi, asize umunyu bongera, ugasanga nibo boshya urubyiruko. Akenshi na kenshi ugasanga urubyiruko ruguye mwayo moshya. Ese ni iyihe nama wahereza nk'urubyiruko ruba ruri kuri iyo internet, ziba zirangajwe no kuba zakurikirana? Akenshi na kenshi hari abantu bizera ibintu biba biri ku mbuga nkoranyambaga, rimwe na rimwe ugasanga ni ibintu bo bashyize mu mutima. Ndatekereza ko urebye aho u Rwanda rumaze kuva n'aho rumaze kugera, dufite ubuyobozi bwiza. n'abo ngabo bari hanze wenda batanga ayo makuru kuko bakiyumva ko bagifitemo iyo ngengabitekerezo. Dufite ubuyobozi bwiza, kandi u Rwanda rwahoze ari u Rwanda, ntabwo rugeze rujya ukubiri, uretse ko wenda habayeho kumva ko ugomba wowe kwanga mugenzi wawe,
ndibaza ko urwo rwango rwabibwe n'abantu wenda batari baturutse no mu Rwanda, rubibwa n'abantu baturutse hanze, ari nabo wenda baba bagifite iyo ngengabitekerezo. Ariko aka kanya nk'urubyiruko twebwe nitwe tugomba guharanira igihugu cyacu tukagifata mu maboko yacu nk'uko cyari cyahoze, tukakigumana dufatanyije n'ubuyobozi bwiza rero dufite aka kanya, cyangwa se n'ibihe biri imbere tuzaba tukibufite. Turanabyifuza ko twabugumana kuko hari aho bwadukoye n'aho bwatugejeje. N'abo bantu bari hanze nizera ko bazageraho bagacika intege nibakomeza kubona ko tw'Abanyarwanda nta rwango rutukirimo. Yes, hari abantu mu gihe cya genocide hari abantu bagiye hanze y'igihugu cy'u Rwanda, nyine bakizi ko igihugu cy'u Rwanda ari cya gihugu kikirangwa n'aya macakubiri, ari cya gihugu kikirangwa na ya moko. Ese nk'abantu bari nko hanze, nkawe w'urubyiruko uri mu gihugu cy'u Rwanda, igihugu cy'u Rwanda ukibona gute? Ese aba bantu bari hanze wabagira nk'iyihe nama uburyo we ubona u Rwanda? Inama nagira abantu bari hanze, nabagira inama ahubwo yo gutaha bakaza mu Rwanda rwabo rwababyaye, bagafatanya natwe kuko aka kanya dufite u Rwanda n'amahanga yifuza. Dufite u Rwanda rwiza rwose rusa neza, nawe wakwishimira kubamo. Ni ibintu bigaragarira buri wese. Kandi nongere ngaruka inyuma gato kuri abo Banyarwanda bari hanze bumva ko bagomba kugomeza gushyiramo imitima mibi wenda urubyiruko, bumva ko jenoside nta kivuze muri bo, ahubwo bagomba kumva ko bagomba kongera kuyibiba mu mitima yabo. Ikintu cyadufasha twe nk'Abanyarwanda kubereka ko jenoside mu Rwanda atari ikintu kizongera kubaho, tugakomeza tugashyiramo nk'Abanyarwanda, nicyo kintu kizabatsinda. Kuko buriya iyo umuntu abona ko wowe udacika intege mu byo ukora, nawe ageraho akabona ko ibyo arimo nta kintu byamugezaho. Yes, urakoze cyane. Ubona ari uruhe ruhare urubyiruko rugaragaza, cyangwa se ubona ari uruhe ruhare urubyiruko rugaragaza muri bino bihe byo kwibuka jenoside? Urubyiruko rufite uruhare rukomeye cyane, kuko urebye urubyiruko rw'Abanyarwanda, nk'iyo bavuze ngo ni ibiganiro, bati ni ibiganiro, tugomba kujya mu biganiro, usanga nka 30% urubyiruko ruba ruri mu biganiro rukumva amateka. Kandi ndahamya ko iyo uvuye mu biganiro urubyiruko ushobora no kugera mu rugo n'abana basigaye mu rugo, nawe ukabaganiriza, ukababwira amateka wumvise, ukayabasangiza. Rero aka kanya mu Rwanda urubyiruko narwo rwashyize hamwe, rutekereza kimwe. Ntabwo ushobora kuza kumbwira ngo jenoside ntabwo yabaye mu Rwanda, mbyumve kandi nzi neza ko mama na papa bantoje ko jenoside yabaye mu Rwanda, ubuyobozi buro budutoza ko jenoside yabaye mu Rwanda, tukabyumva. Kandi urebye urubyiruko 80% tumaze kumenya amateka yabaye mu Rwanda, twese turayazi. Yes, nibyo koko. Mu mwaka w'1994 bitewe na guverinoma yari hari, akenshi na kenshi yashishikarizaga urubyiruko. Akenshi buriya urubyiruko nirwo rufata iya mbere iyo ufashe ibintu ukabasha kuba wabyumvisha urubyiruko. Ntekereza ko urubyiruko ibintu rutarubyumva neza cyane kurusha n'abantu bakuru. Ese ni iyihe ngamba ubona yafatwa ku buryo urubyiruko nta n'ikindi kintu cyakongera kugaruka, cyangwa se cyakongera gutanya Abanyarwanda, cyangwa se cyaca mu rubyiruko? Ubona ari uruhe rugendo noneho urubyiruko rufite bunona? Ingamba ya mbere igomba gufatwa mu rubyiruko, bigomba guhera mu baturage ubwacu, ababyeyi batubyara, kuko abo babyeyi bazi amateka. Wenda hari n'abahari benshi babonye ibyo bintu byabaga mu Rwanda, nibo bagomba kuba inkingi yacu, bakatugira inama, bakatwumvisha ko tugomba kumenya ko u Rwanda rwahuye n'ibibazo, ariko aka kanya tugomba gufatanya tukaba umwe.
Yes, ubwo jenoside yabaga hari abanyarwanda bahungiye hanze. Ikindi hari n'abantu bakoze genocide bahungiye hanze y'igihugu, batekereza ko batagaruka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, bacyumva ko cya gihugu cy'u Rwanda kiri cya gihugu, cyangwa se bavuga ati nitugaruka mu Rwanda bazaduhambira, nitugaruka mu Rwanda ibintu bizagenda nabi. N'irihe jambo wababwira ryatuma bagaruka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda? Ijambo nababwira, ubuyobozi dufite ntago ari ubuyobozi bwita ku byahise. Ntabwo u Rwanda turimo ari urwo kwihorera, u Rwanda turimo ni urwo kwiyubaka, tukongera tukaba abanyarwanda. Ubu muntu rero wumva ko ataza mu gihugu cy'u Rwanda, urabizi ko nawe hari abantu benshi bagiye bava mu mahanga, bumvaga ko ibyaha bakoze atari nabo kubabarirwa, ariko aka kanya bari gufatanya n'abanyarwanda, barababariwe. Ndibaza ko nta muntu utareba amakuru, abenshi bareba amakuru murabibona. Hari abagiye bakora genocide, bagiye banafatirwa mu mahanga, ariko bagezwa mu gihugu cyabo bakababarirwa, bakongera bakiyubaka, bakaba abanyarwanda. Ndumva nawe uri mu mahanga, wenda n'uwatwumva ari mu mahanga, icyo twamushishikariza ni ukuza mu Rwanda rwe rurimo amahoro. Yes, nyuma ya genocide yakorewe Abatutsi, u Rwanda rubyo koko rwariyubatse, rwageze kuri byinshi. Abanyarwanda barababariranye, abenshi imihanda yarubatswe, iterambere ryaraje. Ese ubu abanyarwanda babanye bate nyuma y'icyo yo kuva mwayo macakubiri, nyuma yo kuva mwiyo genocide, nyuma yo ko u Rwanda rwibatse? None ubu abanyarwanda babanye bate? Abanyarwanda babanye neza mu byishimo byinshi. Ntago wabyumva, abanyarwanda turishimye. Abanyarwanda sinzi ukuntu twavuga igihugu cy'u Rwanda wenda mu mitima yacu, kuko natwe ubwacu biraturenga. Ubona aho u Rwanda ugeze nkawe nk'urubyiruko, ubona u Rwanda rwaravuye hehe? Ubona none ahangaha rugeze hehe? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Urebye aho u Rwanda rwavuye naho rumaze kugera, nkanjye nagize imyaka 12 ntangira umwaka wa mbere w'amashuri abanza. Nibwo natangiye kubona ko ndi mu gihugu cyiza kandi umunyarwanda wese yifuza. Ubuyobozi twari dufite kandi n'ubu tukaba tukibufite, bwatugejejeho ibintu byinshi. Batwubakiye amashuri, batwubakira amavuriro, yemwe twari dutuye mu mibande turazamuka dutura mu midugudu, baratwubakira inzu z'icyitegererezo. Ndatekereza ko u Rwanda rwari rurimo rugenda rujya ahantu heza, kandi na n'ubu ngubu ubuyobozi bugifitemo muri gahunda ko u Rwanda rukomeza gutera imbere, tukazagera kure aho umunyarwanda wese yifuza. Ubu rero aka kanya turi mu mwaka wa 2024, u Rwanda rumaze kugera ahantu kure cyane. Nkurikije isubiye inyuma muri iyo myaka nari mfite, mu myaka 12 ntangira ishuri, tuva mu mibanda twari dutuye tukajya ku muhanda, iterambere ryariyongereye, ibinyabiziga biriyongera, abana bajya ku ishuri bakoresheje imodoka zigezweho, abantu barajya ku masoko bakoresheje ibinyabiziga bigezweho, nta muntu uri gutinda mu nzira. Icya kabiri, ababyeyi bajyaga kubyara bakabyarira mu ngo zabo, bakabyarira mu mihanda barimo bajya kwa muganga. Ibyo bintu urebye mu Rwanda byaracitse. Umubyeyi arimo arajya kubyara, mu minota 10 akabageze kwa muganga, abaganga bakamufasha. Umurwayi ararwara, mu mwanya muto cyane akagera kwa muganga bakamufasha. Urumva rero u Rwanda ahantu rwavuye naho rumaze kugera, urumva ko ni ahantu ho kwishimira. Noneho by'umwihariko nkatwe urubyiruko, nk'imyaka mfite muri 94 hari umuntu wari ufite agahinda, wari uri kwiruka, wari ubabaye, wari ufite ibibazo, yararaga mu bigunda, ntiyaryaga, ntiyanywaga, byabaga ari ikibazo. Ariko noneho u Rwanda dutuyemo aka kanya
mu myaka mfite mbayeho nishimye, nibaza ko nta kibazo na kimwe kuva navuka ndahura nacyo. Ngomba guhera aho ngaho rero nkumva ko ngomba gufata mu mugongo mugenzi wanjye muri ibyo bihe wari uri mu bibazo, nkamubwira ati komera kandi ntabwo bizongera. Ariko u Rwanda dutuyemo aka kanya ni u Rwanda rwiza, ni u Rwanda rufite iterambere, ni u Rwanda ubona ko rwose buri wese yakwishimira kuruturamo akarubamo kandi yishimye. Yes, nibyo koko igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyavuye kure, ni igihugu cyavuye muri bya bihe by'imiborogo, ni igihugu bitazongera no gusubira. Ese ubona nk'urubyiruko ari nk'ibihe bikorwa noneho abanyarwanda, cyangwa se ni nk'ibihe bintu urubyiruko rwashyiramo imbaraga kugira ngo bya bintu byabaye kera bitazongera kugaruka, cyangwa se bya bintu byabaye kera by'urwango, cyangwa se byabaye mu bya bihe by'umwaka w'1994 kugira ngo bitazongera kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda? Kuba ibyo bintu bitazongera kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda, ikintu cya mbere kizatuma bitagaruka ni uko dufite ubuyobozi bwiza, kuko ndatekereza ko no muri iyo myaka byabaga iyo haza kuba hariho ubuyobozi bwiza ntabwo byari kubaho. Ariko icyo dufite kizatuma ibyo byose bitongera kubaho ni uko dufite ubuyobozi bwiza bwatuganirije, bukatugira inama, bukagira aho bwadukuye mu bikorwa, bukajya aho bwadukuye mu bitekerezo. Ndibaza ko nawe uri umunyarwanda utekereza, uri umunyarwanda ureba kure, nimba dufite ubuyobozi aka kanya bushobora kutugira inama, kuko aka kanya ubuyobozi hari abo busanga mu ngo bukabaganiriza, urubyiruko bakarutumira bakabaganiriza. Ndatekereza ko icyo nishimira ngewe aka kanya ni uko dufite ubuyobozi bwiza, kandi kuba dufite ubuyobozi bwiza bizatuma tunagera kuri byinshi twifuza. Rero ubuyobozi bwiza niwo musingi w'iterambere, niwo musingi w'ibyiza dufite imbere, niwo musingi w'ibyo twagezeho, ni niwo musingi wo kubona aka kanya wanshatse kugira ngo unganirize uri urubyiruko mugenzi wanjye, ukambona tukaganira. Byonyine ni ikigaragariza abanyarwanda ko turi gushyira hamwe. Icyo kintu rero kigomba kutwubaka, n'undi wenda uri kundeba kikamwubaka. Ejo nawe agahura na mugenzi we akamuganiriza nk'uko wagize umutima wo kunganiriza nk'urubyiruko, tugahura nk'urubyiruko tukaganira, ukampa igitekerezo nanjye nkaguha igitekerezo. Ndumva rero icyatuma kandi cyanatumye u Rwanda rutazongera kugarukamo ingengabitekerezo ari ubuyobozi bwiza dufite muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ubona ubumwe n'ubwiyunge hari umusanzu byatanze mu banyarwanda? Urakoze cyane, umbajije ikibazo cyiza cyane. Leta y'u Rwanda gushyiraho ubumwe n'ubwiyunge hari icyo byatanze kinini cyane, kuko nta kuntu umuntu ashobora kuba yarakwiciye ngo mwongere gusabana, mwongere gusangira, mwongere kugendana, mwongere kubana. Ariko ubumwe n'ubwiyunge bwakoze ikintu gikomeye cyane. Ubu ngubu mu Rwanda umuntu waramwiciye waraje arakubabarira, murongera murasabana, murongera murasangira. Leta y'ubumwe rero n'ubwiyunge yakoze ikintu gikomeye cyane, kuko urebye nk'ingengabitekerezo hariho n'abantu bari bakizifite mu mitima yabo, kandi uzi neza ko wowe nimba uzi ko wiciye umuntu ukagaruka imbere ye, urumva mbese ni ijambo rikomeye kumva ngo wiciye umuntu, mukongera mugahuza ibitekerezo, mukongera mugahuza, mbese mukongera mugasangira, akagira uko akagutumira, akagira ibintu byose akagutumira.
urumva ryari ijambo rikomeye kwiyumvisha ko wowe ushobora kuba wariciye umuntu abantu noneho ukanica n'abantu barenze umwe ubica urw'agashinyaguro mukongera guhuza mukongera mugasangira ni ibintu mu mitima wumva ko kwakira byari ibintu bigoye ariko leta y'ubumwe n'ubwiyunge navuga ko yakoze ibintu bikomeye cyane abantu batiyumvishaga ko mu Rwanda ibyo bintu byari kongera kubaho rwose abantu bakongera kuba umwe. Nkanjye rero nk'urubyiruko niyo mbitekereje mu mutima wanjye numvaga ko umuntu ashobora numvaga ko umuntu wakwiciye mutari kongera guhuza ariko kubwo leta y'umwe n'ubwiyunge yabaye hafi abanyarwanda ikabafasha mu bikomere ikagarura ba bantu bafite ingengabitekerezo bagahuza n'abo bahemukiye. Ndibaza ko ntago wakwiyumvisha uburyo ki leta y'umwe n'ubwiyunge itakoze ikintu gikomeye cyane cyarabaye pe. Yesu urakoze nkawe nko mu buryo ubona mu bijyanye n'amashuri ubona ari uruhe musanzu abarimu batanga se cyangwa se bahereza aba bana batoya bato cyane ubona uruhare rwabo ari uruhe nk'aba barimu cyangwa se amashuri ayasanzwe? Mu mashuri wenda ndahamya ko abarimu ni ababyeyi beza bafatanyije n'ababyeyi b'abana wenda bagiye babohereje ku mashuri. Uruhare rukomeye abarimu bagomba gutanga ku buryo abana batagomba gukura biyumvisha ko ingengabitekerezo ya jenoside igomba kuba iri mu mitima yabo. Abarimu bagomba gufasha n'ababyeyi bagahera kuri ba bana batoya kuko aka kanya hari n'abana bakivuka, hari abavutse no munsi, hari abazavuka ejo bazakenera kujya ku mashuri. Abarimu bagomba gushyiramo imbaraga bakagerageza buryo ki bagomba kujya bigisha abana bakiri bato ku buryo umwana agomba kuzagera mu myaka 10 azi ko jenoside yabaye mu Rwanda kandi itagomba no kongera kuba kundi. Ibyo ngibyo na abarimu bagomba kubyigisha abana bakiri bato bagakura babizi ko ingengabitekerezo atari nziza mu mitima yabo, bagakura baharanira kubaka u Rwanda bifuza, u Rwanda rw'ubumwe, u Rwanda rw'iterambere. Umwana n'umugore urakiri mutoya ndibaza ko azakura azi ikibi n'ikiza, kandi ndahamya ko umwana n'umubwira ibyabaye mu Rwanda ukamubwira ko habaye jenoside, ukamubwira ko habayeho guhemukirwa ku ruhande rumwe no ku rundi, azakura azi ngo iki kintu ntago cyari cyiza. Azakura avuga ngo mbibe urukundo mu mutima wanjye, simbe nka wa wundi wakoze ibyo ngibyo muri 94 kuko abana buriya abana banafata vuba. Umwana ushobora kumubwira ikintu afite imyaka 5 akazakikubwira afite imyaka 10. Ndahamya ko rero abarimu nabo bagomba gushyiramo imbaraga, uruhare rwabo rukagaragara, kandi niba bikora bagafatanya n'ababyeyi. Ndahamya ko jenoside cyangwa se ingengabitekerezo izacika burundu mu Rwanda. Abana nk'urubyiruko bakayibagirwa bakumva ko bagomba kwikuramo mu mitima yabo. Abarimu nibashyiramo imbaraga ndatekereza ko ingengabitekerezo izacika mu mitima y'abantu. Yes, nkawe nk'urubyiruko ubona uruhare rw'ababyeyi rungana gute cyangwa se ubona ababyeyi bakomeje gushishikariza abana babo ku kihe kigero? Urebye ababyeyi nabo uruhare rwabo ruragaragara kuko nimba aka kanya mu Rwanda nta rubyiruko ruri gufa, wenda nta rubyiruko ruri gufatirwa muri izo ngengabitekerezo. Urebye igihe gishize mu myaka 30 ishize jenoside ibaye mu Rwanda, ndatekereza ko urebye ku rugero nk'urubyiruko duhere mu mashuri, duhere mu
mu makaritsiye, duhere mu mijyi itandukanye. Akenshi bigaragara ko urubyiruko ni gake ushobora gufata urubyiruko ruri mu ngengabitekerezo, ni gake pe. Mu Rwanda turabibona, ni gake ushobora kubona urubyiruko ruri mu ngengabitekerezo. Yego ntibivuze ko badahari, ariko ni gake cyane ushobora kubona urubyiruko ruri mu ngengabitekerezo, ruri kwiyumvisha ko rushobora kubiba iyo ngengabitekerezo ikaba yakwirakwizwa mu rundi rubyiruko ku mpande n'impande. Njye mbona ko urubyiruko rufite uruhare rukomeye, kandi nubwo rufite uruhare rukomeye bigaragara ko nyine biri kuva muri abo babyeyi bari kuganiriza abana, bigaturuka muri abo barimu bari kuganiriza abana. Ubona ko ubona ko icyizere gihari cy'uko urubyiruko rugomba kwiyumvisha ko rutagomba kubiba ingengabitekerezo mu mitima yarwo. Yes, nibyo koko. U Rwanda ntabwo rukirangwa n'irondamoko cyangwa se ibironaruhu cyangwa se ngo uyu n'uyu, ngo umuhutu, ngo umututsi, ngo umutwa. Ayo moko yararangiye, twese turi bene Kanyarwanda. Ariko mu by'ukuri hari abantu bamwe na bamwe cyangwa se bakeya bakigaragara ko bagifite iyo ngengabitekerezo ya genocide. Ese nk'abo bantu ni nk'iyihe nama wagira abo bantu bagifite ingengabitekerezo ya genocide? Inama nabagira ni uguhinduka, bagahinduka mu mico no mu myifatire, kuko u Rwanda turimo ubu ngubu, u Rwanda twifuza ntabwo ari u Rwanda rwo guhangana, ni u Rwanda rwo gushyira hamwe nk'Abanyarwanda. Umuntu wawe ugifite iyo ngengabitekerezo rero namugira inama yo guhinduka, kuko ndatekereza ko nta hantu bishobora kumugeza muri uru Rwanda. Twaganiriye byinshi cyane bigiye bitandukanye, twibanda ku byabaye mu mwaka wa 1994. Ese Felicien, ese ubona ari urugamba rwari rworoshye cyangwa se ubona ari ibintu byari byoroshye kuba Abanyarwanda barahanye imbabazi, cyangwa se kuba umuntu wiciwe mugenzi we cyangwa se umuntu wamwiciye bakongera bagahura bagasaba? Ari urugamba rwari rwo, cyangwa se ubona ari uburyo bworoshye umuntu yapfa gutangamo imbabazi mu buryo bworoshye? Ntago ari ikintu cyoroshye, ntago ari ikintu cyoroshye guhita utanga imbabazi. Urumva ni ibintu bigoye mu mutima kubyakira, kumva ko ugomba guha umuntu imbabazi yakwiciye, bigeze aho ngaho birenze n'indengakamere. Urumva ni ikintu cyari kigoye byari bigoye kubyakira mu mitima y'abantu bakorewe, y'abatutsi bakorewe genocide, kugira ngo bongere kubabarira, bagire umutima wo kubabarira. Ariko ntabwo ijisho ryahorwa irindi ngo wumve ko ugomba kwihorera, kuko habayemo kwihorera ntabwo n'ubundi u Rwanda, ntabwo twaba turi kubaka u Rwanda, ahubwo twaba dushaka kongera kurusubiza aho rwavuye. Ubu ngubu rero nyine iyo wowe muri wowe ugize imbabazi ukumva ko ubabariye, muri wowe hari wumva unaruhutse, hari igikomere cyomoka muri wowe ukumva ko uruhutse, biranagufasha, bituma wongera kumva ko uri umuntu muri wowe, ukumva ko ugomba gusabana n'abantu, bikagufasha no mu buzima bwawe muri rusange, ukumva ko ugomba kongera kwiyumvamo abantu. Kuko igihe biriya byose byabaga, hariho n'abantu batatekerezaga ko kongera kubona umucyo nk'uyu tureba, abantu batatekerezaga ko bazongera kubona abantu bagahura mu nzira bakagenda cyangwa bakongera bagasangira, kuko abatutsi bakorewe genocide barababajwe ku buryo byageze naho n'abarokotse bumvaga ko no mu mitima yabo batazongera kubona ibyishimo. Ariko kubwo kubabarira, kubwo gutekereza bakumva ko ibyabaye n'ubundi byabaye, badateze wenda kongera gusubira inyuma, wenda ngo byongere bavuye mu buzima bongere bagaruke, bo batekereje nk'abantu, baravuga ati reka tubabarire, kandi koko baranabikora.
barababariye kandi n'ubundi baracyababarira, kuko simpamya ko n'ubundi abantu bakoze jenoside bose ariko bahanwe, nta nubwo ari nako bafashwe, hari n'abandi bakiri hanze bakoze jenoside bagifite ingengabitekerezo, ariko mpamya ko n'ubundi nabo bazababarirwa. Ni ikintu cyiza rero kuba mu mutima wawe wumva ko ugomba kubabarira umugenzi wawe, ukamubabarira, ukongera gusabana nawe, ukongera nyine mukongera mugahuza urugwiro. Nkanjye rero nk'urubyiruko ndashimira ubuyobozi bwiza, kandi nkashimira n'abantu bacitse ku icumu, bagize imbabazi, bakumva ko bagomba kubabarira mu mitima yabo. Ni ikintu cyiza cyane bakoze kandi n'ubu bagikora. Felicien, tugana ku musozo, twaganiriye ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, wagiriye inama nk'urubyiruko, wagaragaje umusanzu wawe nk'urubyiruko. Ese ni nk'iyihe nama wagira abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi, no kuba wabashyiramo ijambo ry'ihumure nk'urubyiruko? Icyo nabwira abantu barokotse jenoside, nibakomeze kubabarira. Iki kintu nabanza gushyira imbere, nibakomeze kubabarira, kuko n'ubundi barababariye, nibakomeze bababarire, ariko bakomeza n'ubuyobozi bwacu bukomeza gutanga ibitekerezo mu rubyiruko, mu bantu bakuru, bakomeza kugira inama buri umwe wese wumva ko yaba agifite iyo ngengabitekerezo. Nkanjye rero nk'urubyiruko nifatanyije n'abarokotse jenoside kwibuka ku nshuro ya 30, kandi twiyubaka. Icyo nababwira rero, twifatanyije nabo nk'abanyarwanda muri rusange, tubafashe mu mugongo, bakomeze kwihangana. Yes, twagiranye ikiganiro cyiza na Felicien, yumvaga ndi Zephyrin Niyitegeka. Ikindi nimba ari ubwa mbere dukurikiye, reka tukubwire wibuke ukore subscribe kandi no kukazogera kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bijye bibasha kukugeraho, atari uko baguhaye link, atari uko bagusharing. Ikindi nimba ufite inama cyangwa se igitekerezo cyangwa se inyunganizi, wabyandikaho muri comment ziba zifunguye, wajyaho ugashyiramo igitekerezo cyawe. Ikindi ntago iyi channel ari yacu, ni yanyu mwese. Nawe ufite igitekerezo cyangwa se hari ibintu wumva bikomeye cyane, cyangwa se wumva ko nawe waza nawe ukicara kuri iyi channel ugatanga ibitekerezo byawe, uhawe ikaze. Imana y'amahoro ikomeze ibaturinde.